Mbere ya byose tubanje kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu abadukurikiye ku gihe cy'ubuntu TV. Iki ni umwanya wa cya kiganiro ibyo gutwi kutigeze kumva. Murabizi neza yuko ubushize twaganiriye kuri icyo kiganiro aho twagaragaje mu by'ukuri ibyo Bibiliya ivuga ko amatwi atigeze yumva, aho twasomye mu rwandiko rwa mbere rw'Abakorinto mu gice cya kabiri aho twabonye ibyo ugutwi kutigeze kumva. Dusobanura ibyo ari byo, aho twaje kubona yuko ari Kristo. Rero Paul yavuze ko ibyo amatwi atigeze yumva n'ibyo amaso atigeze abona n'ibitigeze kwinjira mu mutima y'umuntu ari ubwiru bwa Kristo, niko yabwiye Abefeso ku gice cya gatatu. Ariko ntabwo twigeze tujya mu buryo bwimbitse kugira ngo turebe ubwo bwiru ari bwo Kristo. Rero uyu munsi twifuje gukurikizaho ikiganiro gice cyacu cya kabiri cyo kugira ngo dukomerezeho aho twari twacumbikiye ubushize. Rero nk'uko bisanzwe muri kumwe nanjye Maturo Joseph Sarto na mugenzi wanjye Rwagatare François Xavier, hanyuma tukaba turi kumwe na Nkuranga François nawe ku buhanga bw'ibyuma. Rero mbere kugira ngo dutangire igice cyacu cya kabiri cy'uyu munsi, Xavier ndagusaba kugira ngo wongere udusengere kugira ngo dukomeze ikiganiro cyacu cy'uyu munsi karibu. Amen. Reka dushime umwami wacu Yesu Kristo. Umwami wacu Yesu Kristo, turagushimiye kubona ubutangaje utugirira kandi watugiriye ubwo wazaga mu isi ugatanga ubugingo bwawe ku bwacu, maze murengeze ubugingo bwacu uwuburiye amaso umusaraba wawe agakizwa. Turagushimira kubw'iyo mpano y'ubuntu, turagushimiye ko nanone kubw'uyu mwanya mwiza wongeye kuturemera kugira ngo dusangire ijambo ryawe, kugira ngo dusangire ubwiru bukubiye mu ijambo rya mwami, maze data mwiza kugira ngo dukizwe nabyo, kuko ijambo ryawe tubwira ngo muzamenye ukuri kuzaba batura. Data mwiza, rero ndagushimiye ku bwacu, ndagushimiye no kubw'abaza tuzasangira iki kiganiro kugira ngo twese twubakirwe hamwe mu izina rya Yesu Kristo. Ubuntu bwawe no kugira neza kwawe gukomeza kubana n'imitima yacu kugira ngo dukomeze tunezerwe ibyo waduhereye ubuntu muri Kristo Yesu. Icyubahiro n'ikuzo bikomeze kuba ibyawe mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo misenze nizeye. Amen. Amen. Dukomeje, urabyibuka yuko ubushize twaganiriye twari turi ku introducinga ibyo ugutwi kutigeze kumva. Aho nk'uko twabona nari nabitangiye mbivuga, aho twasanze yuko ibyo ugutwi kutigeze kumva n'ibyo amaso atigeze abona yuko ari ubwiru bwa Kristo, niko Paul yabwiye Abefeso ku gice cya gatatu duhere ku murongo wa mbere, avuga yuko ibyo bintu ubwiru bwa Kristo butigeze bumenyekanwa kuva kera kose, ariko mu gihe cyabo akavuga yuko bwari bwarahishuwe bugushuwe n'umwuka w'Imana. Tubona yuko rero mu by'ukuri ibyo bintu bitigeze bimenywa, ariko Imana ikaba yarabimenyekanishije biciye mu mwuka wayo, niko twabonye. Ariko ntabwo twigeze tujya mu buryo bwimbitse kugira ngo turebe ubwo bwiru bwa Kristo ni ubuhe, uwo Kristo ni ubuhe utari waramenyekanye kuva kera kose, ariko ubwo akaba yaramenyeshejwe biciye mu mwuka w'Imana. Amen. Uyu munsi rero tujye gukurikizaho ikindi gice mbere yo kugira ngo turebe Kristo uwo nguwo utarigeze amenywa ibihe byose byatambutse, ariko akaba yaramenyeshejwe n'umwuka w'Imana. Mbere kugira ngo turebe uwo ari we, uko Bibiliya ivuga uwo Kristo, ubwo bwiru bwari bwarahishwe kuva kera kose, uwo Kristo wari warahishwe. Nifuje yuko tubanza tukarebera hamwe, kubera yuko urabona mu baturage batuye isi miliyari zirindwi ngira ngo zirenga niba zitaranagera, harimo umubare w'abantu benshi bakubwira bati twebwe tuzi Kristo, twaramwumvise. Kandi na kino gihe Paulo yavugaga gutya cyangwa se yahishurirwaga n'umwuka w'Imana kuvuga ibi, nubwo icyo gihe yabivugaga hari ibihe bishize imyaka n'imyaka abantu bafite uburyo bwo kubaha Imana no gusenga, yabivugaga ko ari Kristo wahishuwe, umwuka wabahishuriwe, kandi imyaka yari ishize abantu bafite gusenga imisengere, ariko avuga ati ubu nibwo tumenye yuko hari ubundi buryo bushyashya. Imana ishimwe cyane. Urumva rero n'uyu munsi abantu bakubwiye bati dusanzwe dufite uburyo, dusanzwe tuzi Kristo, dusanzwe dufite uburyo dusenga Kristo, dusanzwe dufite uburyo tumwizera, abantu basanzwe bazi Kristo, abantu basanzwe bamwizera. Rero mbere kugira ngo tujye muri Bibiliya tujye kureba ubwo bwiru butigeze bumenywa n'abantu, nagira ngo tubanze turebere hamwe Kristo dusanzwe tuzi ni ubuhe, Kristo dusanzwe dusenga ni ubuhe,
Kristo dusanzwe twizeye tuvuga ko twizera nuhe mu madini yacu no matorero yacu uwo dusanzwe kuko dusanzwe dufite uburyo dusenga dusanzwe dufite uburyo tubana n'Imana wahishuri wabantu mu buryo navuga bwa rusange bose ucaho ati ndi umukristo ati ndi umukristo ndamuzi cyane bose yose ndamuzi ati twagiye muri Israheli twageze mu mva ya Yesu twageze muri Yorodani aho bamubatirije uyu Yesu uri populaire mu byo kurazi wabaye kwira yego niwe dushaka kugira ngo tubanze turebe uwo Yesu tusanzwe tuzi nubuhe yego tudatinze rero nagira ngo duhere wenda nko mu kinyejana cya 16 niba ntibeshye ku mugabo witwa Martin Luther yatangije reforme aho ubugorozi aho mu byukuri yaje kwiyumura kuri Roma ntagatifu aho yaje gusanga mu byukuri amaze gusoma igice cya mbere cy'aba Roma umurongo wa 17 amaze kumenya yuko umuntu abeshwaho no kwizera ko umuntu abeshwaho no kwizera atabeshwaho n'imirimo itegetswe n'amategeko ahubwo abeshwaho no kwizera ariko kandi ibyo ngibyo akaba yarabimenye aho ko yarasanzwe azi uburyo basingaga uko babwiraga yuko hari imirimo agomba gukora ibabaza umubiri we kugira ngo abahabwe yegere Imana ariko asomye kiriya gice n'uriya murongo amenya neza yuko ibyo yarasanzwe akora bidakwiriye ahubwo ko umuntu atsindishirizwa no kwizera Kristo ko amaraso ya Kristo yonyine ari yakizwa akabarwaho gukiranuka bituma rero mu byukuri asa nkunenga ubwo buryo yarasanzwe abayemo muri Roma hanyuma bituma asa nkaho tumvikana nabo asa nk'uwiyufura kuri bo hanyuma rero urumva yageze igitekerezo cyo kuvuga ati ntabwo ari uko bimeze ahubwo umuntu agomba kwizera akababarirwa biciye mu agomba kubabarirwa ibyaha bye byose biciye mu kwizera igitambo cy'umwami Yesu bidaciye mu by'ukuri gukora imirimo yindi noneho icyo gitekerezo cye gisa nkaho gishyigikiwe n'abantu abantu benshi kirabahumura imitima y'abantu isa nkaho ihumuka abantu benshi baramwumva abantu benshi baramukurikira baramushyigikira yego ari ho haturutse abaprotesta yego ubugorozi baburatangiye uko iminsi yagendaga ijya imbere imyaka ikagenda icumi imbere baba ndi twitwa abaprotesta bakomutse kuri Martin Luther yego baje kuvamo nabo amatorero atandukanye menshi cyane ubugorozi bwahereyeho burakomeza buraba abantu bakomeza kugorora abantu bati ngiyewe ntago numvikana na Xavier hari ikintu avuga ntemera ubwo nanye nkabacinze itororo ryanjye cyangwa se nkoze reforme yanjye undi nawe akaza ati rwose maturo nawe nabonye ibyo ari kuvuga atari byo nawe gashinga itorero ye kugeza n'uyu munsi turi kuvugana amatorero aracyashingwa bavuga bati ngiyewe ntago numvikana na bariya ngiye gushinga itorero ryanjye hari ibyo batarimo bagaruka kufatira yego ariko noneho hakabamo n'iyindi fakteri ivuga ngo noneho jyewe ndemeranywa nawe ariko Imana yampamagaye urumva ndemeranywa nawe ariko Imana yampamagaye intuma nanjye gukora umurimo yego bivuze ngo rero mu by'ukuri ngiye gushinga itorero ryanjye kuko nanjye Imana yampamagaye kuko bisa nkaho Imana kuguhamagara bivuze ngo nawe nukujya no gushinga itorero ryawe yego urumva kugeza n'uyu munsi rero amatorero aracyashingwa nubwo bwose rero mu by'ukuri twabibonye yuko amatorero ya gikristo ashingiye ku baprotesta ari menshi cyane ni ukuvuga ngo kugeza n'uyu munsi nkuko twari turi kubivuga baramutse bakubwiye ngo ugende uyabare ntabwo wabishobora ntabwo ushobora kuyabara kuko n'uyu munota tuvugana aravuga nibyo nashakaga kuvuga kuko ushobora kurangiza kuyabara mu gihe uri kuvuga uti nabonye aya nanjye hakaba havutse ayandi kuko buri sogonda ayo matorero agenda avuka ku isi hose yego ariko nubwo bwose hagenda havuka amatorero menshi ayo matorero menshi twasanze mu by'ukuri ashingiye ku bitekerezo bibiri hari ibitekerezo bibiri nyamukuru ayo matorero yose n'ayandi ari kuvuka ashamikiyeho ibitekerezo bibiri ashamikiyeho ayo matorero yose yego ibyo bitekerezo bibiri igitekerezo cya mbere ni igitekerezo kivuga yuko umuntu agira uruhare mu gakiza yego cyangwa se abikorera cyangwa se agakiza agomba kugakorera ari rwo ruhare ashyiramo ari nabyo ruteri navuga ngo yagoroye atemera abantu bari barashyizwe muri ubwo bubata niyo sisiteme niyo mikorere yego yahasanze icyo gice gikorera ubwami bw'Imana cyangwa se kigira uruhare mu bwami bw'Imana bigasa nk'aho ubwami bw'Imana buje ari ingororano y'iby'umuntu
yakoze ariho za indulgence yazari ziri cyo gihe yego ico ni gice cy'ambere ico ni gice cy'ambere kivuga yuko umuntu agomba kugira uruhare mu gakiza yego noneho icyo gice kivuga yuko icyo gitekerezo kivuga ko umuntu agomba kugira uruhare mu gakiza gifite nacyo amadini menshi yego yubgayo afite utuntu tutu detail batemeranywaho yego ariko iyo bageze kuri escalier yuko umuntu agira uruhare mu gakiza barabyemeranywa yego barabyemeranywa kuvuga bati aha turemeranywa nubwo tutudaduhuje nubwo tudahuje tuno ariko twemeranywa yuko umuntu agira uruhare mu gakiza yego icyo ni igitekerezo cy'ambere igitekerezo cy'akabiri ni kivuga kiti noneho twebwe ntabwo twemera yuko umuntu agira uruhare mu gakiza ahubwo umuntu akizwa kubwo ubuntu bw'Imana kubwo kwizera kubwo kwizera umuntu akahabwa impano y'ubuntu bw'Imana ngo gukiranuka umuntu abibarwaho bikaba bibaye impano y'Imana nta kintu yakoze bidafuye ku muntu ari impano y'Imana ari ku buntu nyine nk'uko Bibiliya ibivuga kandi bakaba bakotinza ibyanditswe kandi bakavuga yuko batemeranywa na kino gitekerezo ntabwo cyemeranywa na cya kindi kivuga ko umuntu agira uruhare mu gakiza yego ni ibitekerezo bibiri bitemeranywa ariko kino nacyo nubwo kivuga yuko kitemera uruhare umuntu agira mu gakiza ko umuntu akizwa ku bw'ubuntu bw'Imana nacyo gifite andi matoriro menshi gifite andi matsinda menshi nayo afite ubudetaye batemeranywaho umwe ashobora kurimunda akavuga ati ubuntu bwawe ndabukemanga ndabona hari ibintu ushaka kongeraho undi nawe akamubwira ati nanjye hari ibyo nabonye nawe ushobora kuba wibeshye urumva hakaba nawe harimo amatsinda afite ubudetaye atemeranywaho ariko byagera kuri kino gitekerezo kuri escalier ivuga yuko umuntu atagira uruhare mu gakiza ahubwo akizwa kuba ubuntu ari impano y'ubuntu bakaba babyemeranyijweho bakaba baremera icyo nicyo cyemeranyaho icyo nicyo bakongeraho ikindi cyakabiri bemeranywaho nuko bose bazira kino gitekerezo cyambere kuko ariyo mpamvu y'ubuguruzi n'ubundi baracyo baracyakigurana urumva urumva rero ni ibitekerezo bibiri bisa nkaho bishamikiyeho n'amayobokamana abiri asa nkaho ashamikiyeho ya matorero yandi yose yose twise ko ari ya giprotestant ngo ni uburyo bubiri bwo gusanga Imana bwo kwemerwa n'Imana uciye mu bikorwa bye yego ijuru bikaba ingororano y'ibiko y'ibyo yakoze yego hari n'uvuga ati oya ahubwo ni impano y'Imana kubwo kwizera igitambo cya Yesu bikaba bihagije nta kindi wongera gukora nta kindi wongera kongera icyo kikaba ikindi gitekerezo ariko noneho nabwo kino gitekerezo cya mbere udatekereza yuko kivuga ko kitizera kwizera kirabyemera nacyo kirabyemera ariko kikavuga yuko umuntu agomba gukora imirimo ibyo bo bita icyo kino gitekerezo kitari ko ari imirimo yo kwizera kongeraho imirimo rero urumva tubonye ibitekerezo bibiri cyangwa se tubonye amayobokamana abiri urumva ahanganye atemeranywa ariko asa nkaho ariyo agize kino giprotesta twavugaga uporoso rero uyu munsi tugiye kuvuga kuri kino gitekerezo cya mbere kivuga yuko umuntu agomba kugira uruhare mu gakiza tubanze dusuzume icyo ngicyo yego hanyuma noneho nitugisoza tuzareba ubundi dukurikizo turebere hamwe kino gitekerezo cya kabiri kivuga ngo yuko umuntu nta ruhare agira mu gakiza ahubwo akizwa ku bw'ubuntu bw'Imana wibuke turi kurebera hamwe ubukristo dusanzwe Kristo dusanzwe tuzi turimo Kristo dusanzwe tubamo yego niwe turi kurebera hamwe hanyuma rero mbere kugira ngo nguhereze ijambo ugire icyo uvuga ndagira ngo dusome icyanditswe ndagira ngo dusome icyanditswe dusanga mu rwandiko rwa mbere rw'Abakorinto igice ni cya mbere turahera ku murongo wa 18 tugeze kwa 22 yego urwa mbere rw'Abakorinto igice ni cya mbere umurongo wa 18 kugera wa 18 kugera kwa 22 haravuze ngo ijambo ry'umusaraba kubarimbuka ni ubupfu ariko kuri twebwe abakizwa ni imbaraga z'Imana kuko byanditswe ngo nzarimbura ubwenge bw'abanyabwenge n'ubuhanga bw'abahanga nzabuhindura ubusa amen mbese none umunyabwenge ari he umwanditsi ari he umunyampaka wo muri iki gihe ari he ubwenge bw'igisi Imana ntiyabuhinduye ubupfu kuko ubwo bwenge bw'Imana bwategetse ko abisi badaheshwa kumenya Imana n'ubwenge bw'isi Imana yishimiye gukirisha abayizera ubupfu bw'ibibwirizwa amen 22 ariho nashakaga ati dore abayuda basaba ibimenyetso naho abagereki bo bashaka ubwenge umurongo wa 22 Pawulo aravuze ngo abayuda ikigaragaza abayuda nuko bashaka ibimenyetso yego
nuko bashaka tujye kureba mu zindi bibiliya ibavuga ko ari bimenyetso nibitangaza ibitangaza nuko ngo ikerekana abayuda nuko bashaka ibitangaza hanyuma nikerekana abagereki nuko bashaka ubwingi nuko uvuga iki nuko uvuga ngo aba bayuda ari kuvuga Pawulo ntabwo ari abaturage bo muri Isirayeli ari kuvuga nabano bagereki ari kuvuga ntabwo ari abaturage bo mu gihugu cy'Ubugereki ahubwo ni uburyo bw'imyizerere nuko uvuga ngo umuntu wese ufite mu mutima we gushaka ibitangaza uwo muntu biri mu itegeko ari umuyuda yego hanyuma nundi ushishikazwa n'ubwenge uwo ni umugereki nawe biri kamwita umugereki ntabwo ari uko yavugaga abagereki ari abaturage bo mu gihugu cy'Ubugereki ubwo ni ukuvuga ngo nituzajya dukoresha aya magambo tukavuga yuko ari abayuda bazajya bumva yuko ari igice kimurumva abayuda bahagarariye cya gice cy'ambere yego kibimenyetso n'ibitangaza yego ari byo bubakiyeho kwizera kwabo yego ikindi gice cya kabiri niki nicy'abagereki bo bashaka ubwenge aricyo nacyo gihagarariye cya kindi cy'abantu bavuga bati twebwe nta ruhare tugira mu gakiza ahubwo dukizwa ku bw'ubuntu Yesu yarabirangije. Yarabirangije byose ku musaraba n'ubuntu bwe bwonyine. Ntacyo wakora. Nta kindi kintu ushobora gukora mu by'ukuri kugira ngo wongere ku murimo Kristo. Urizera ukabubazweho ugukiranuka kw'Imana. Abo ngabo nibo twise yuko ari abagereki. Yego. Ndagira ngo mu by'ukuri utangire kutubwira kuri kino gice cya mbere cy'ukuntu umuntu agira uruhare mu gakiza. Yego. Kuko urabona urakoze cyane mwene data. Urabona abayuda bo bashaka ibimenyetso. Yego. Ibimenyetso bashaka barashaka ibimenyetso Imana bakorera. Noneho bigasa nkaho nabo bakoze interpreter bakuruwe n'ibyo bimenyetso Imana bakoresha. Yego. Hanyuma nabo bakagandukira Imana. Urabona iyo ni imyizerere ya kiyuda. Yego. Ariyo y'ibimenyetso. Yego. Iyo urebye mu buzima bwacu bwa buri munsi usanga yarabaye gikwira yego ndetse ariyo nanone ntaguce mu ijambo aricyo gituma hazamo kugira uruhare mu gakiza yego aricyo gituma hazamo gukora imirimo kubera yuko ibyo bitangaza ni kwigengesera kubera yuko ibyo bitangaza y'expecting kubona ku mana yego ntabwo we ikintu kitekerezo kivuga yuko ibyo bitangaza atabibona atabanje gukora imirimo birumvikana biza ari nka feedback ari igisubizo cya ya mirimo yakoze yego ariyo mpamvu avuga ati noneho ntabwo byashoboka yuko nizera gusa ahubwo biransaba gukora imirimo mu byukuri kugira ngo nange mbone ibitangaza ibitangaza rero mu byukuri bigasa nkaho bije ari igisubizo cya ya mirimo yongeraho mu kwizera yego neka wenda tubanze twifashishe turebe aho Yesu ubwe abo bayuda ubwe babibwiye Yesu turebye nko muri Yohana ibice bitandatu ubwo yababwiraga iby'umutsima yego iby'umutsima w'ubugingo kubera ko bari barabimenyereye yego bamubajije ikibazo ubwo yababwiraga iby'umutsima w'ubugingo murongo 29 ibice bitandatu bya Yohana murongo 29 aravuga ngo arabasubiza ati ngo umurimo w'Imana nguyu ngo nuko mwizera uwo yatumye abona abayuda yavuganaga nabo cyangwa se n'aba cya gice cya mbere ureba ukuntu Imana yari Yesu yarababwiye umurimo w'Imana wari wo ati nuko mwizera uwo yatumye yabashubije byagenze gute ni ukuvuga ngo hano bari bavuga ati ku murongo wa baramubaza bati tugire dute ngo dukore imirimo y'Imana urumva bari bashaka gukora imirimo urumva bo bashishikajwemo babashishikajwe n'imirimo tugire dute ngo dukore bashaka gukorera Imana bafite umutima wo gukorera Imana nibyo babashije Yesu bati twe tugire gute ngo dukorere Imana twe turiteguye dufite imbaraga nkuko tubimenyereye nkuko tubisanga twe turiteguye rwose dufite imitima yacu yashaka gukorera Imana aba ni cya gice Yesu yagendereye Yesu yakigendereye ababwiye iby'umutsima w'ubugingo arababwiye noneho baramubaza ati turabyumvise ati tugire dute ngo dukore umurimo w'Imana yego arabasubiza ati umurimo w'Imana nguyu ati ni umwe ngo nuko mwizera uwo yatumye bati ibyo ngibyo ntabwo tubyumva murongo 30 noneho bagiye kuvuga akamero kabo ibyo bamenyereye baramusubiza bati urakora kimenyetso ki ngo tukirebe tukwizere icyo wakora ni iki urumva bati urakora kimenyetso ni iki gitangaza niba ngo twebwe twemezwa n'ibimenyetso n'ibitangaza ntacyo ukoze urakora kimenyetso ki hanyuma ngo tukwizere urumva kwizera kw'abayuda kubakira
kubimenyetso yego none bya bimenyetso rero kugira ngo na wabikorerwe nuko abafite imyumvire ivuga ngo hari cyagomba gukora yego hari cyagomba gukora urabona uriya mugabo wakoze reforme bwa mbere abantu bari barashyizwe mu bubata bwo gukora gushishikarira imirimo kugira ngo bahabwe imbabazi z'Imana mu yandi magambo ibyo umuntu akora imitegekere cyangwa se imikorere ya Kiyuda ni imyumvire ishishikarira ibwira umuntu ngo ibyo ukora mu mitsi yawe biturutse mu kwishakashakamwo gutungana ibyo ngibyo Imana ibishingiraho ikakugirira neza kujya wumva mu buzima bwacu bwa buri munsi aho abantu bavuga bati turafata ibi nabibonye ndangije 30 ndangije ahi minsi irindwi ati nawe uramutse udasenze ntacyo ushobora kugeraho yego ati ati nta kintu uzironkera bakubwira bati nudakora gutya nta kintu wakwironkera impamvu ufite imivumo nuko hari imirimo utakoze nuko haraho utumviye imana ari yego nibyo ariko nanone urumva turi kuvuga ukuntu bashishikajwe n'imirimo ariko bemera kwizera ntabwo kwizera baguhakana ariko imirimo yego imirimo ikaza ari nk'iyongerwa ku kwizera kwizera abayuda bakuvuga barakuvuga bakavuga bati turemera kwizera twemera kwizera umwami Yesu ariko uko kwizera ntabwo guhagije udakoze imirimo kwa kwizera ntacyo kwaba kumaze urugero urakoze ndaguhereza urugero ku itorero ry'Abagalatiya ku itorero ry'Abagalatiya ku gice cya gatatu reka tuwasome kugira ngo twumve uko byagenze Abagalatiya ku gice cya gatatu ku gice cya gatatu aba ni abayuda ni ukuvuga ngo duhereho nko ku murongo wa mbere aravuga ngo yemwe Abagalatiya b'abapfapfa ninde wabaruzi mweretswe Yesu Kristo nkubambwe ku musaraba mu maso yanyu ibi byonyine nibyo nshaka ko mumbwira mbese imirimo itegetswe n'amategeko niyo yabahishije umwuka cyangwa se nuko mwumvise mukizira muri abapfapfa mutyo mwatangiye iby'umwuka none mubiherukije iby'umubiri urumva mwatangiye iby'umwuka isi iby'umubiri niya mirimo itegetswe n'amategeko urumva bari barizeye bahabwa n'umwuka niko Pawulo yababwiye bamaze guhabwa n'umwuka haza abayuda haza wa mwuka wa Kiyuda urababwiye uti rero mu by'ukuri rekada natwe twizera Yesu ati natwe twizera Yesu rwose atariko ni hatabaho gukoresha umubiri wanyu kwa kwizera mwamwizeye kureta guhinyurwa ntabwo muraba mukemewe imbere y'Imana nimudakoresha imbaraga zanyu z'umubiri bo bababwiraga gukebwa ariko basha kugira ngo bumvishe yuko umubiri nawe ugomba kugira uruhare muri kwa kwizera ku by'umuntu akora urumva wenda reka wenda nkomerejeho ngaho urabona iyi myizerere ya Kiyuda ni imitekerereze n'imyumvire n'imyigishirize ivuga ko kwizera kudahagije ko honyerwaho ikindi kugira ngo kube kuzuye kuko hano nicyo Pawulo yababwiraga ati mwatangiye iby'umwuka none muherukije iby'umubiri mu yandi magambo uyu ni umwuka wa Kiyuda wo kwizera wongeyeho iby'umubiri iby'umubiri ni iki ni imirimo itegetswe ni iki itegetswe n'amategeko mu yandi magambo gukorera Imana noneho ishimwe rikava mu by'ibyo bindi wakoze kuko urumva kwizera niko baguhagije kuko bafite ahantu babishingira wenda turaza kuhakomuza aho Yakobo ababwira ati nta kwizera kutagira imirimo noneho abantu bagahita batekereza aho ngaho ariko umwuka wa Kiyuda nuvuga ko kwizera gusa Yesu kwizera igitambo cya Kristo ni imitekerezo ivuga ngo oya ntibihagije ahubwo tugomba gushaka ibindi bintu bikorwa kuko hano Pawulo yababwiraga bari bagaruye iby'amategeko bari bagaruye ibyo gukebwa bari bagaruye imigenzo n'imihango itegetswe n'amategeko wakomeza nicyo nanongeragaho urumva ni ukuvuga ngo mu buryo bw'amayoberane uyu mwuka wa Kiyuda urakubwira twebwe twemera kwizera ariko mu by'ukuri wajya kure ugasanga uko kwizera kwabo kuko baravuga bati kubera ko kwizera bemera neza bakavuga ati kwizera turabyemera twemera kwizera umurimo Kristo yakoze ibyo turabyemera neza ariko kugira ngo nemerwe imbere y'Imana ntibiduhesha kwicara mu yandi magambo ni ukuvuga ngo kwa kwizera Kristo byonyine ntabwo bihagije
ntabwo bihagije ku buryo iyo umubwiye uti nyabuneka arakubwiye ati oya ati none se wowe ntabwo wemera imirimo yo kwizera ati ko muri Yakobo igice cya kabiri avuga imirimo yo kwizera ati wowe wabutayemera ugasanga guteye ingingo ariko bakirengagiza yuko tugarutse inyuma ni imirimo yo kwizera ntagari imirimo y'umuntu ntagari imirimo y'umuntu yongerwaho ngo imirimo yo kwizera imbogamizi hari tuyiteranya n'imirimo y'umuntu ni imirimo yo kwakwizera yego urumva rero icyo avuga ati yaguteye iyo ngingo bakubwiye ati none si imirimo yo kwizera wowe ntuyemera uyemera ko bibiri rivuga ko kuvuga ngo none si imirimo y'umuntu wowe ntuyemera yongerwaho kuko imirimo yo kwizera nayo tuza wenda urumva ni uko kwizera urumva si y'umuntu ntago ari y'umuntu si n'imirimo itegetswe n'amategeko yego rero urumva ahita asa nkaho aguteye ingingo ikubwira ngo none si imirimo yo kwizera wowe ntuyemera ngo ni imyumvire ni iyobokamana rya Gikristo ry'uburyo bwose ariko rihamya ryemera kwizera igitambo cya Yesu icyo ni kimwe igitambo cya Yesu baracyemera bakakivuga batariko muramenye mwongereho nibyo abandi barongeraho amasabato abandi bongeraho imibatizo abandi bongeraho indi mirimo myinshi cyane tutarondora nko kugira ngo wa murimo wo kwizera ube nkaho utunganye ube nkaho utunganye wuzuye noneho ubukristo bwuzuriye mu buzuriye aho kwizera abyongeraho ikindi kintu kugira ngo kwa kwizera kube gutunganye wakomeza urumva ni ukuvuga ngo buriya urumva tutarebe nko muri Yakobo wenda ku gice cya kabiri gusa ngo turebere kuri iyo mirimo yo kwizera Imana ivuga mu buryo butandukanye ivuga mu buryo butandukanye aho wenda nshobora kuba ntumva ikintu kimwe ariko ntashobora kuba nacyumva ahandi kandi ntabwo imyizerere yanjye se imyemerere yanjye igomba gushingira ku murongo umwe nayo mbogamizi igomba gushingira ku murongo imwe kuko haba hari ahandi hantu henshi hari imirongo kandi byose bivuga umugambi umwe kuko Bibiliya ni igitabo cy'Imana kandi cyuzuzanya ntabwo kivuguruzanya rero nifuza ko dusoma nko mu itangiriro ku gice cya kane kugira ngo twumve inkuru ya Kayini na Abeli tangira igice cya kane turahera ku murongo wa mbere tugeze kuwa munani tudusome mu izina rya Yesu yego ngo kandi uwo mugabo atwika Eva umugore we inda abyara Kayini aravuga ati mpeshejwe umuhungu n'Uwiteka yego arongera abyara Abeli murumuna wa Kayini Abeli aba umwungeri w'intama Kayini aba umuhinzi bukeye Kayini azana ituro ku mbuto z'ubutaka ngo ariture Uwiteka na Abeli azana ku buriza bw'umukumbi we no ku rugimbu rwawo Uwiteka yita kuri Abeli no ku ituro rye maze ntiyita kuri Kayini n'ituro rye Kayini ararakara cyane agaragaza umubabaro amen naho twarikiraho reka turikiraho ngaho urumva hari abantu babiri umwe ni Kayini undi ni Abel bose batanze ituro rwose ariko ituro ry'umwe ryemewe iry'ubundi riranengwa kandi barikuye mu byo bakora kandi barituranye umutima ukunze babituranye umutima ukunze nta muntu wigeze abikorana umutima udashaka kuko ni ituro bakuye mu by'umuntu umwe yari umworozi undi ari umuhinzi afashe mu byo akora aratura ariko noneho umwe ituro ryo ntiryemerwa undi ituro ryo riremerwa kandi mu by'ukuri wasanga umwe atarigeze umuhinzi n'undi ngo yegere umworozi urumva noneho rero ni ukuvuga ngo tujye kurebera hamwe mu by'ukuri ituro rya Kayini ryangiwe iki ituro rya Abeli ryemerewe iki kuko ni ukuvuga ngo urumva Bibiliya yavuze yuko Kayini yasanye ngo ku mbuto z'ubutaka aba arizo azana gutura Imana iyo Bibiliya iri kuvuga ibintu byerekeranye n'umubiri iyo mu itangiriro y'Imana iri kurema iravuga ngo nuko Imana irarema irema umuntu mu gitaka uwo witwa umuntu icyo gice cy'inyuma cy'umubiri umubiri niwe Imana yaremye mu gitaka kuko iravuga ati mwaturutse mu gitaka niho muzasubira mu gitaka uwo ni umubiri umubiri w'inyuma niwo waremye mu gitaka ni ukuvuga ngo Bibiliya iri gushaka kuvuga umuntu umubiri w'umuntu ivuga igitaka kuko n'umubiri n'umubiri ntawe utandukanye n'igitaka kuko n'ubundi wakuwe mu gitaka n'ubundi uzasubira mu gitaka noneho urumva tubonye igitaka icyo ari cyo noneho hasigaye imbuto tubonye ituro ryakuwe mu gitaka icyo ari cyo noneho tujye kureba imbuto
imbuto zo Kayini yatuye imbuto iyo tujye kureba imbuto imbuto ni imirimo niko bibiliya igi bivuga yego iyo Yesu avuga ngo muzabamenyera ku mbuto zabo aba ari vuga imirimo ati muzabamenyera ku mirimo yabo urumva rero imbuto ni imirimo yego urumva Kayini yazanye nukuvuga ngo yakoze imirimo y'umubiri yakoze imirimo y'umubiri kugira ngo yemerwe imbere ari no Paul yakotingaga hari yabwira abagalatiya ati mwatangije iby'umwuka none muheruka none ko kimusoje iby'umubiri ati muri abapfapfa urumva rero urumva Kayini yakoze imirimo y'umubiri yego ashaka kwemerwa imbere y'Imana ashaka kwemerwa imbere y'Imana urumva ituro rye yari kuye mu butaka ni imirimo ituruka mu mubiri ariko byo twavuze yuko umuntu akubwira ati reka date kwizera ntago bihagije ati umuntu agomba gukora imirimo noneho iyo mirimo igasa nkaho ari imirimo imuturutsemo atari imirimo ya kwa kwizera we yita yuko ari imirimo ya kwa kwizera ariko atari imirimo ya kwa kwizera urumva rero iki gice Kayini twabona ko ari igishushanyo cya kino gice cya Kiyuda ko yari afite uyu mwuka wa Kiyuda wo kugira ngo mu by'ukuri ature ituro riturutse mu butaka imirimo iturutse mu mubiri we hari naho ibyanditswe bivuga ngo umuntu wa mbere yego yari uwo butaka yego muri kuwa nyuma ngo adango yaje ari ubutaka yego urumva mu byukuri ko umuntu wa mbere hanagaragaje ko yari ubutaka yego none wa nyuma ngo numwuko uheje iki ubugingo ari Kristo ari wadamu wa nyuma urumva ko ubutaka stiri ni ubutaka nyine ari uvuye mu muntu kuko umuntu wa mbere ni ubutaka yego hano rero nawe atanze ituro rivuye mu gitaka rivuye mu bumuntu bwe yibwira yuko iryo turo iyo mirimo akoze iri butuma Imana imwemera nuko uvuga ngo ashobora kubera akoraga neza tutabibona mu mirimo mibi ashobora kubera akoraga neza kuko urabona ntabwo ari imirimo mibi kuko nawe yenze ku byo yejeje yego ibyo yejeje ntabwo rero ntabwo ari imirimo mibi urumva umwe ni umuhinzi yego undi ni umworozi yego bazanye gutura of course umuhinzi azazana iby'ubutaka cyane rwose umworozi nawe azana ibyo yavanye mu mukumbi we cyane rero icyo yatanze ntabwo ari ikintu kibi yego ahubwo aho cyavuye n'imbogamizi iri yego urumva atanze ni ukuvuga ngo imirimo yakoraga kugira ngo yemerwe we yaravuze ati tugomba gukora imirimo myiza kugira ngo Imana itwemere ibyo niyo mitekerereze ya Kayini uko niko gutanga imbuto ziturutse mu butaka nuko yakoraga imirimo kugira ngo yemerwe imirimo y'umubiri wo kugira ngo yemerwe ariko noneho agira imitekerereze itandukanye na Abeli murumuna we Abeli amenya neza yuko bakoze icyaha ababyeyi bababanjirije ababyeyi be bakoze icyaha bituma bose nabo bitwa abanyabyaha amenya yuko nta mirimo n'imwe bashobora gukora kugira ngo bemerwe imbere y'Imana ahubwo amenya neza yuko bazemerwa imbere y'Imana biciye mu gitambo mu gitambo ngo yagize ihishurirwa yahishuriwe yuko nta handi agakiza kazabonekera nta handi kwemerwa bizaturuka bidaciye mu gitambo aravuga ati njyewe nta mirimo ndi bukuri ahubwo icyo ngiye gutura Imana mu gihe tugitegereje icyo gitambo ahita atama umwana w'intama haleluya urumva mu by'ukuri yaragize ihishurirwa ry'umugambi w'Imana Imana iravuga iti rero aho abantu bazemererwa ko ari mu gitambo batazemererwa mu mirimo yabo yego urumva rero mu by'ukuri kw'amaraso mu yandi magambo yego ariyo azunga abantu n'Imana ariyo azatuma abantu bemerwa ko batazemererwa biciye mu mirimo yabo wakoze iri fiziki ahubwo bazemererwa kubw'amaraso amen bituma Abeli yemerwa Kayini aragawa urumva turi kurebera hamwe uyu mwuka wa Kiyuda kuko watangiye kuva kera kose wo gushaka kwemerwa biciye mu mirimo gushaka mu by'ukuri kumva yuko kwizera bidahagije ahubwo hari n'imirimo yongerwaho kugira ngo twemerwe imbere y'Imana ariko nanone nk'uko twatangiye tubivuga iyi mirimo mu by'ukuri nawe akaba atagikora atari ugukunda Imana oya turaza kureba yuko atayikora atari ugukunda Imana ahubwo ayikora asa nkaho ayita ko ari imirimo y'Imana ariko asa nkaho ayiwuyikorera kuko ayikora ashaka bya bitangaza avuga ati hari icyo nshaka ku Mana ntabwo Imana yagikora ntacyo nakoze urumva ya mirimo noneho igiye kuba nk'igishoro ni ikigombero igiye kuba nk'igishoro cyo kugira ngo agire ikindi kintu abona ku Mana nta kintu Imana ishobora gukora atabanje gukura urumva rero nubwo bose ndi kwita imirimo y'Imana ariko ni nk'ari iyanjye kuko ndashoye ariko nzabonamo inyungu umva ni igikora ku mutima w'Imana ni igitera Imana gukora ndetse abantu tujye tunabivuga rimwe na rimwe yego urumva nanone reka dusome
muri Luka ku gice cya kane yego Luka igice cya kane Luka igice ni cya igice cya 10 igice cya 10 cya Luka turera ku 38 igice cya kane 38 cya 10 igice cya 10 cya Luka dore ku 38 yego tugeze ku 42 ko dusome mu izina rya Yesu eh ngo nuko bakigenda bajya mu kirorero yego umugore witwaga Marita aramwakira amujyana iwe uwo yari afite mwene se witwaga Mariya yego yari yicaye hafi y'ibirenge by'umwami Yesu yumva ijambo rye yego ariko Marita yari yahagaritswe umutima n'imirimo myinshi yo kuzimana aho bigeze aramwegera aramubaza ati data buja ntibikubabaje yuko mwene data yampari imirimo wamubwiye akamfasha umwami Yesu aramusubiza ati Marita Marita uriganyira wirushya muri byinshi ariko ngombwa ni kimwe kandi Mariya yahisemo umugabane mwiza atazakwa amen amen yego aha ngaha ni Mariya na Marita Yesu ngo yari yagiye kubasura hanyuma Marita agira igitekerezo cyiza Marita agira igitekerezo cyiza rwose agira igitekerezo cyiza cyo kugira ngo umushyitsi arabagendereye umushyitsi arabagendereye kandi w'inshuti yabo rero bagomba kujya gukora Marita agomba kujya gushaka ibyo azimanira umushyitsi ubagendereye arimo aracyashyana arimo aracyashyana ari mu gikoni akora imirimo yo kugira ngo azimanire umwami Yesu yego urumva ntabwo iyi mirimo ari kuyikorana ari kuyikorana urukundo ni ikintu gikomeye cyane ni ikintu gikomeye cyane ikintu cy'ingenzi ari kubikorana umutima we wose uwo ari we wese yabikora uwo ari we wese yabitekereza kandi wese yabikora yabagendereye yatugendereye urumva agomba kuzimanirwa kandi ni inshuti yacu yego urumva reka njye mu gikoni njye gukora imirimo yo kugira ngo muzimanire hanyuma Mariya hanyuma Mariya Mariya aravuga ati yewe ndi bugende nicara ku birenge by'umwami yego abari hagenda yicara ku bintu by'umwami yumva ijambo rye kugira ngo yumve ijambo rye amen hanyuma ikintu cyabayeho Marita yarababaye yarababaye cyane wa munyamirimo yarababaye cyane ngo yavuye mu gikoni araza abaza Yesu ati koko ntacyo bikubwiye wowe urabona ntacyo bikubwiye njyewe ndi mu gikoni ndi mu gikoni ndi gutegura kugira ngo nkuzimanire hanyuma yamirimo yambanye myinshi hanyuma ndeba uyu mwene data uyu muvandimwe wanjye ukuntu yicaye imbere yawe yarambije urumva Marita yarababajwe afite agahinda ka Mariya ko kutita ku mirimo imirimo y'umwami urumva yego afite agahinda ka Marita ababajwe na Mariya na kwa Marita ababajwe na Mariya yego urumva Mariya ariyo byabazaga Kristo ati kuko ntacyo bikubwiye urabona koko ibi bintu Mariya ari gukora bikwiriye ndavunika nawe yicariye bikwiriye mu buryo bugaragarira amaso y'abantu yego mu buryo bw'abantu Marita ari mukuri yego Marita ari mukuri kuko umushyitsi arabagendereye umuntu bakunda cyane agiye mu gikoni agiye gukora imirimo birumvikana yari myinshi ubona nuko yari yamaze kumusumbiriza yamubanye myinshi aravuga ati nk'uko wavugaga mu by'ukuri mu mico y'abantu usibye waba adafite umutima ariko Marita ibyo yavugaga byari ukuri rwose ntabwo ureba ko ushobora gusanga ahubwo dushobora no gukererwa igihe gikwiriye cyo kumwakira isari cyangwa se navuga ngo umubabaro umuzamukamo ati Yesu wowe ntunamucyaha ati ngaho genda ujye gufasha muvandimwe yego hanyuma noneho Yesu agiye kumusubiza yaramubwiye ngo Marita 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 yego aramubwiye ngo uri kwirushya muri byinshi uri kwirushya muri byinshi ariko ikiri ngombwa ni kimwe uyu mugabane Mariya uyu nguyu tubona yuko atari uri mukuri Mariya umugabane arimo ni wowe ukuri amen hanyuma wowe uri kwirushya muri byinshi icyo nshaka kukubwira ni kimwe Xavier nuko uyu mwuka wa Kiyuda wo gushishikarira imirimo yego urumva umeze kimwe nk'imitekerereze ya Marita yego urumva uyu niwe mu Yuda nyakuri urumva Marita we abona Yesu agahita abona imirimo yego icyo yakora ako kanya uribuka ko bamubajije bati urakora iki yego ngo dukore iki we yabonye Yesu
ahita yumva imirimo nta kindi nta kindi urumva hanyuma noneho ariko hari kintu cyakubwira yuko Marita uyu mwuka wa Kiyuda uyu mwuka wa Kiyuda twahoze tuvuga w'imirimo itegetswe n'amategeko ntabwo urageza ku rugero rwa Marita yego ubyumve ntabwo urageza ku rugero rwa Marita Marita ni intwari ugiranyije n'uyu mwuka wa Kiyuda nubwo nawe ushishikazwa n'imirimo itegetswe n'amategeko ariko Marita ni intwari kuruta uyu mwuka wa Kiyuda kubera iki kubera yuko Marita ari gukora iyi mirimo nta nyungu ashaka ku mwami rwose we nta nyungu ashaka ku mwami we afite gusa umutima wo kugira ngo akorere umwami gusa nta kindi kandi ibyo byagawe nta yindi intention afite kugira ngo bamwakire no kugira ngo gusa yakire umwami agenda amahoro ariko iyo mirimo iragawe urumva yuko Marita ari intwari ukurikije uyu mwuka wa Yuda twavuze kuko wo nawo yego nawuragawe kuko wo ukora imirimo itegetswe n'amategeko ariko ushaka inyungu urumva ariko Marita nta bitangaza ashaka ku mwami we ni imirimo itegetswe n'amategeko kandi se ni imirimo ariko idashaka inyungu kandi nayo twabonye yuko Yesu yavuze ati uri kurushya muri byinshi ariko ikintu gikwiriye ni kimwe nuko uyu Mariya uyu mugabane yahisemo ntagazawako urumva nuko uvuga ngo ugiye kureba Mariya wasanga mu by'ukuri Mariya ari umunebwe cyangwa se wasanga ari umunebwe cyangwa se wenda iyi mirimo ya Marita yagawe nkuko Yesu yayigaye ariko ni ukuvuga ngo uku kwicara ku birenge by'umwami agatega amatwi ijambo ni umugabane kuko mu kumva ijambo iryo jambo naryo rizabyara imirimo yego urumva kuri iyo jambo kwicara ku birenge by'umwami uko kwizera uko kumenya kumva ijambo iryo jambo niri mugwiriramo bizabyara imirimo yego bizabyara imirimo wategereje kwizera ategereje imirimo ibyawe no kwizera voilà uwe niyategereje mu gihundi we ari ku mirimo ibyawe nawe itetse muri we urumva rero mu by'ukuri ni ya spirit ya Kiyuda twavugaga yo kugira ngo imirimo umuntu yongereho imirimo ku kwizera ibyawe n'igitaka ibyawe n'igitaka bikaba bitemerwa Imana ishimwe cyane nanone reka turebe ikindi cyanditswe mu Baroma ku gice cy'9 yego ku gice cy'9 reka dore ku murongo wa 30 yego aho Bibiliya ivuga ngo noneho tuvuge iki tuvuge yuko abanyamahanga batakurikiye ibyo gukiranuka bagushyikiriye ariko gukiranuka guheshwa no kwizera naho Abisiraheli bakurikiye amategeko yo gukiranuka bakaba aribo batayasohoje reka dusubiremo noneho tuvuge iki tuvuge yuko abanyamahanga batakurikiye ibyo gukiranuka bagushyikiriye ariko gukiranuka guheshwa no kwizera naho Abisiraheli bakurikiye amategeko yo gukiranuka bakaba aribo batayasohoje 32 ni kuki ajya gusobanura impamvu ngo nuko batashishikajwe no kwizera ahubwo bashishikajwe n'imirimo barangiza ngo bagasitara kuri rya buye urumva Imana ishimwe suko ntibahakana kwizera urumva barakubwira bati twebwe twizera umwami Yesu twizera Yesu nk'umwami n'umukiza ariko mu gushishikara bigatandukana ariko noneho wajya kubareba ugasanga umwete bafite n'ugushishikara kwizera atari uwo kwizera ahubwo ni uw'imirimo ariho uhita umenya neza yuko na kwa kwizera bavuga ko bemera batakwemera bavuga ko bemera kwizera kandi batakwemera nubwo kwizera nyakuri kugaragarira mu cyo umuntu ashishikarira yego ese urashishikarira gukurikira kwizera cyangwa urashishikarira gushishikara gukurikiraho gushishikara niho tudeserina tukamenya ngo si uyu muntu ni umuyuda cyangwa ni umugiriki yego urabona ati mwebwe ntabwo babya kugira bashishikariye imirimo ntibashishikarira kwizera ngo nuko tuvuga iki ngo nuko batashishikajwe no kwizera yego ngo ahubwo bashishikajwe n'imirimo urumva ngo ukimara kugerageza gushishikarira imirimo already umaze gusitara kuri rya yego umaze gusitara kuri rya yego ni ukuvuga ngo harimo
harimo amayoberane kubera yuko urumva ntabwo bahakana kwizera icyo nicyo kintu nshaka kugira ngo dutegure oya nibahakana kwizera oya kwizera turabyemera ariko baguhakana bemera kwizera bahakana kwizera kandi bemera kwizera yego bigaragarira mu kibashishikaza rero nukuvuga ngo birashoboka yuko umuntu yahakana ikintu kandi akemera yego kuko Yesu ni yavuze Imana niyo yuze kuvuga ngo ati ubwoko bundamisha iki iminwa ariko imitima yabo ariko imitima ikamba kuri none ngo mu mivugire yego nibyo ariko imigenzereze yego bajya gushishikara kuko gushishikara ni imigenzereze yego bajya gushishikara bagashishikarira iki imirimo bakaba basitaye kuri ryabuye urumva baremera kwizera ariko kwizera unakwita nkaho ari nk'agakingirizo kuko imigenzereze si yo kwizera ahubwo imigenzereze ni yabo ni y'imirimo yego mana ishimwe cyane ari nabyo twatangiye turi kuvuga yuko ari rwo bita yuko ari rwo ruhare rw'umuntu aha mu gakiza yes ari rwo ruhare rw'umuntu iyo mirimo bakavuga batere mu byukuri iyi mirimo irakwiriye yuko umuntu ayikura ariyo mpamvu tuvuga yuko umuntu agira uruhare mu gakiza rwose urumva kuko ari umutsa atagize uruhare mu gakiza kwizera kwa baguhindutse ubusa yego kwa bagupfuye bagita bakotinga muri yo kubuka. Eh bagita bakotinga ati ntasoni. Ati ngo kwizera kwa bari kubaje ubusa. Eh harimo abajya bakotinga ba Dorukasi. Eh turabona imirimo yabo. Yego urumva. Ni iki kizagenda cy'abakuri kibayekeje. Yego. Kandi byanditswe bivuga ngo imirimo yabo imirimo ngo baruhuke imirimo n'imihati. Yego. Imirimo yabo igenda igizite. Ibakurikiye. Igenda ibakurikiye. Ni kuvuga ngo bashishikazwa n'imirimo kugira ngo bazabone ikizabakurikira. Yego. Ariko kandi wenda tuzahagira nta nubwo imirimo ntikurikira umuntu ahubwo imirimo ikurikira kwizera yego noneho urashishikarira iki imirimo yego kugira ngo izagukurikire ntabwo yagukurikira kuko ikurikira kwizera kuko atari imirimo y'umuntu ahubwo ari imirimo yo kwizera Imana ishimwe cyane yego urumva rero tugana ku musozo niyo mpamvu bavuga yuko umuntu agira uruhare mu gakiza ni naho iyo politike cyangwa se iyo myumvire icyo gitekerezo niho cyaturutse iva wenda reka dukotinga n'ikindi cyanditswe mu kuva 19 uratangara cyane ndumva ari kuva 19 umurongo ndumva ni nk'uwa 8 Imana yababwiye ibintu bikomeye ndumva ni mu kuva kangahe reka maze 19 8 havuga ngo abantu bose bamusubiriza icyarimwe bati ibyo Uwiteka yavuze byose tuzabikora aha urumva ngo bamusubiriza icyarimwe bati ibyo Uwiteka yavuze tuzabisohoza yego ati tuzabikora mu yandi magambo umva imyumvire ya Kiyuda yego ijambo ry'Uwiteka ati ibyo Uwiteka yavuze byose tuzagira dute tuzabikora ntabwo ijambo ry'Uwiteka urumva hari imyumvire yuko ijambo ry'Uwiteka bagomba kurikora barikora yego ariko nyamara si uko nk'uko biri ahubwo ijambo ry'Uwiteka turaryizera yego ntabwo turikora yego bo baravuze bati ibyo Uwiteka yavuze byose yego ntubirushye uko Uwiteka yabitubwiye ati humura tuzabikora tuzabishyira mu bikorwa ikikwereka yuko ati tuzabishyira mu bikorwa ikikwereka yuko ijambo ry'Uwiteka ibyo Uwiteka atubwira ntitubikora ahubwo turabyizera ikikwereka yuko tutabikora aba bagerageje kubikora iri sezerano ikikwereka yuko tutabikora ahubwo tubyizera babwiye ko bazabikora ariko mu by'ukuri byageze gute byarabananiye kubera yuko ntabwo gusohoza gukiranuka kw'imana ntabwo kuva babeshya imana ko kuzabavamo birangira bibananiye ariko nyamara ijambo ry'Uwiteka ryo ntabwo turyumva ngo turikore ahubwo turaryumva ngo turyizere imana ishimwe cyane ariho nakwerekaga ngo iyo mitekerereze ya Kiyuda iyo bumva ijambo ry'imana baravuga ati wawu ibyo Uwiteka avuze tugiye kubikora dutinze gusoza amateraniro yego ingamba zigafatwa yego noneho akishakamwo umwete mwinshi wo gushishikarira gusohoza imirimo itegetswe n'aya mategeko yego kuko ngo ntitwavuze n'ikindi kintu gikomeye no muri ya mirimo itegetswe n'amategeko hari icyo nanone twavuze tuvuga Marita we yakoraga n'ibintu we atari expecting inyungu mu mwanamye ariko uyu munsi ho aho ibintu bigenda binarushaho kuba bibi nuko nanone ya mirimo uyu munsi yo tuyikora ni nk'aho tuba tuvuga ngo turayikorera Imana nayo mu gihe runaka
ntabwo ari ubusa nuko ya mirimo igutera kugororerwa n'Imana yego niba imirimo ya Marita yaragawe kandi adateza inyungu yego noneho uyu munsi iyi mirimo uyu munsi ikorwa ushaka inyungu ushaka inyungu iyo no kugawa kenshi yego n'ikiro kigomba gutuma dutekereza ngo mbese ko iyi mitekerereze cyangwa se iyi myizerere ya Kiyuda yo kwizera kongeweho imirimo y'umuntu ko yagawe ndetse no kurushaho rwose ko Pawulo yakomeje kubicyaha abicyaha abagalatiya abigaya cyane ko atari ibintu by'ukuri none twakabaye dutekereza ngo none se ukuri kuri hehe ibyo twakabaye tubyibaza kugira ngo bidutere guhinda imishyitsi no gutekereza ngo none mu mitima yacu kwizera kwacu gufatiye hehe ukurikije bino turimo kuganira wakomeza Imana igumugisha cyane urakoze cyane nibyo nahindi kukubwira tugana ku musozo urabona urumva yuko bo bavuga bati uyu mwuka wa Kiyuda uvuga yuko impamvu kino gitekerezo kivuga yuko kivuga ko umuntu agomba kugira uruhare mu gakiza nuko umuntu agomba kwizera agakora imirimo yego niko twabibonye agakora imirimo ni ukwizera kongeweho imirimo ariko nanone kino gitekerezo impamvu cyo kibona yuko ibyo gikora ari byo nuko ntabwo bakora ibintu badakuye muri Bibiliya rwose barakotinga muri Bibiliya kuko nk'ibi byose twavuze turimo turabikotinga muri Bibiliya barakotinga muri Bibiliya burumva barakotinga muri Bibiliya bakakwereka bati imirimo iyo nkuko twavuze tubikotinga muri Yakobo kabiri urumva bagakora ibyo Bibiliya ivuga bati guterana biranditswe mu gihe mu Baheburayo bagaterana gusenga tugasenga kubwiriza ijambo ry'Imana bakabwiriza urumva ibisabwa byose bivugwa mu ijambo ry'Imana barabikora bakabyubahiriza urumva ariko ibyo byose haramutse hatabayeho iyo mirimo byaba bihindutse ubusa nuba ibyo bintu byose kugira ngo bigire akamaro kugira ngo bigire agaciro nuko ugomba gukora imirimo rwose ngo ni ikirungo giherekeza kwa guterana kwa kumva ijambo ry'Imana ariko ari ikigomba kongerwaho imirimo itera izana feva kuri wowe kugira ngo Imana ikurebe yego ikurebe neza ikindi none tutavuzeho ariko cy'ingenzi nuko uyu mwuka wa Kiyuda uvuga yuko uramutse udakoze iyi mirimo nta bugingo buhoraho wabona ubugingo buhoraho buririye n'iyo mirimo yego bugenda kuri imirimo ikindi uramutse udakoze iyi mirimo ntabwo waba ubonye ijuru ntabwo byashoboka none ni iki cyagenda kiguherekeza kandi bavuga ati baruhuka imirimo n'imihati ati hanyuma imirimo yabo igenda igize ite ibaherekeje ubumva wowe nta kintu cyaba kiguherekeje ndetse bamwe ntiharimo n'abadatinya kwihanagaza bakavuga bati uzasanga mu ijuru wowe ari nk'aho ikibanza cyawe ari nta kintu cyubatseyo kuko ntacyo wakoze uzasanga ari nk'aho nta kintu kiriyo ati mu gihe abandi bazasanga bazakadasitire urumva iyo ni imyizerere ya Kiyuda ni imitekerezo n'umwuka wa Kiyuda turiho tureba ubwo rero urumva kuba bavuga yuko kino gitekerezo kivuga yuko umuntu agomba kugira uruhare mu gakiza nuko umuntu agomba kwizera agakora imirimo ibyo baribyo bikaba kumuhesha ijuru ibyo baribyo bigomba kumuhesha ubugingo buhoraho no kwemerwa n'Imana n'izindi faveri zose zo mu gakiza zishingira kuri iyo mirimo umuntu agomba kongeraho kuri rya turo riturutse mu butaka kuri za mbuto ziturutse mu gitaka uvuga ngo uyu niwo mwuka kino gitekerezo twarebaga cya mbere kivuga yuko umuntu agomba kugira uruhare mu kwizera agomba kugira uruhare mu gakiza uru ruhare ari rwo twabonye nk'ibikorwa kwizera ugashyiraho ibikorwa ubona kuvuga ngo kino ni igice turi kugana ku musozo twari turi kurebera ku gice cya mbere cyavugaga mu by'ukuri cyavugaga umuntu ugira uruhare mu gakiza yuko umuntu agomba kugira uruhare mu gakiza tubonye ibyanditswe bigaragaza bakiraho yego bakiraho tubonye Pawulo ibyo yababwiraga ibyo yabacyashye yego avuga yuko badashishikazwa no kwizera ahubwo bashishikazwa n'imirimo ahariho hari ikibazo ntabwo bashishikazwa no kwizera ahubwo bashishikazwa n'imirimo bigatuma bahita basitara urumva rero mu by'ukuri kino gitekerezo gushishikazwa ko n'imirimo bibatera gusitara kikaba kibaye gice yego twavuga ngo gifite ikibazo kirasa nk'icyagawe yego dushingiye kuri rwa rugero rwa Marita kandi uwo yagaye ntabwo ameze kimwe nk'abo tubona ubu ngubu uyu munsi ntabwo ameze kimwe nkatwe
nukugawa birushijeho kora ko Marita we yakoze imirimo atategereje inyungu kuri Kristo ariko twebweho dukora imirimo dushaka inyungu kuri Kristo nimbi dafite inyungu tugomba kubyibazaho nimbi dafite inyungu yagawe yego hanyuma giye ushaka gukora imirimo ifite inyungu bizagenda gute urumva nuko uvuga ngo rero twebwe tuba twagawe ishuro ebyiri twe twagawe kabiri yego urumva kino nicyo kitekerezo cy'ambere twarebaga kivuga yuko umuntu agomba kugira uruhare mu gakiza twarebye ko kino gitekerezo nacyo gifite numwuka wa kiyuda twahuje numwuka wa kiyuda kubera ko twasanze abayuda bemezwe n'ibitangaza ariko bakemezwe n'ibitangaza ibyo bitangaza bakabitegereza ari uko bashishikajwe n'imirimo bakoze imirimo ituma bazana ibitangaza niba ngo twahuje ikindi gitekerezo twagihuje n'abayuda nicyo twise yuko ari umwuka wa kiyuda hanyuma noneho sinzi niba hari cyo hari cyanditswe ntekereje twariba muri Zaburi 106 wumve ukuntu uyu mwuka wa Kiyuda ukuntu usoza aba ni abayuda bwite Zaburi 106 nuhagera mbere umfashe rero nko ku murongo ngira ngo hari nuw'icyenda yego urahasanga amagambo akomeye cyane baba yuda ku murongo w'icyenda ihana inyanja itukura irakama nuko ibacisha imuhengeri nko mu butayu aba ni babayuda uni wa mwuka wa kiyuda yego ibakiza ukuboko k'umwanzi wabo irabacungura ibakura mu kuboko k'umubisha yego amazi arengera ababisha babo yego ntihasigara n'umwe urumva bya bimenyetso uri bitangaza birimo biraba yego maze bizera amagambo yayo urumva ko barizeye yego baririmba ishimwe ryayo rwose hahise akanya 13 wumve hahise akanya urumva yego bibagirwa imirimo yakoze ntibarindira ko isohoza imigambi yayo imana ishimwe cyane urumva barize urumva wa mwuka wa kiyuda yego ugira ikintu kimeze nko kwizera nkuko nabo bizeye ngo ariko hashize akanya urumva uyu mwuka wa kiyuda utegwa iminsi utegwa igihe nkuko Marita yarwanyije ararwanya ariko igihe kiramugamburuza nabo barishimye ndetse baranezerwa ngo barizera kubwo imirimo n'ibitangaza Imana yari bakoreye ariko hashize akanya igihe kirabigamburuza ngo bifuriza mu butayu ya madegede nicyo nicyo navugaga ngo uko bisoza wa muntu bisoza ati igihe kigamburuza kwa kwizera kwe Imana iguha umugisha cyane urakoze cyane rero tugana ku musozo tukaba turi kuganira turi kurebera hamwe twatangiye hamwe turi kurebera hamwe mu by'ukuri ibyo amatwi atigeze yumva twabonye yuko ari ubwiru bwa Kristo hanyuma rero twari turi kurebera hamwe tuvuga tuti noneho Kristo mbere kugira ngo turebe Kristo ubwo bwiru bwa Kristo yego Bibiliya ivuga yuko butegeze bumwe n'abantu twashatse kurebera hamwe Kristo dusanzwe tuzi Kristo muri rusange abantu muri rusange dusanzwe tuzi Kristo twizeye tuvuga ko dusenga buri munsi ni uwuhe tukaba rero twabonye mu by'ukuri dushingiye ku gitekerezo cy'abaprotesta cyaturutse kuri Martin Luther ashinga iryo dini rya giprotesta iyo myumvire icyo gitekerezo hanyuma tubona yuko abaprotesta nabo bafitemo amadini menshi n'amatorero menshi ariko tubona yuko mu by'ukuri bashingiye ku bitekerezo bibiri cyangwa se amayobokamana abiri aho igitekerezo kimwe kivuga yuko umuntu agomba kugira uruhare mu gakiza hanyuma igitekerezo cya kabiri kikavuga yuko umuntu nta ruhare agomba kugira mu gakiza ahubwo agomba gukizwa ku bw'ubuntu bw'Imana nta ruhare yabigizemo uyu munsi rero tumaze kurebera hamwe icyo gitekerezo cya mbere kigaragaza uburyo imyizerere ya mbere igice cya mbere kigaragaza uburyo umuntu agomba kugira ikino gitekerezo amahame kigenderaho uburyo kivuga yuko umuntu agomba kugira uruhare mu gakiza nicyo tumaze kureba nk'imirimo ye aribyo kwizera kongeraho imirimo yawe nicyo tumaze kureba uyu munsi hanyuma rero ku munsi ukurikiraho tuzarebera hamwe ikino gitekerezo cya kabiri kivuga yuko umuntu adakizwa n'imirimo ye ko umuntu atagira uruhare mu gakiza ni ukwizera nta mirimo umuntu ategerejweho kugira ngo akire nta ruhare agira mu gakiza ahubwo icyo nakora arizera gusa bikaba birarangiye ni impano yo kwizera ubundi bikaba bigeze gute bikaba birarangiye twabonye yuko ikino gitekerezo cya mbere cyo kita yuko ari imirimo cyangwa se icyo bita gikora uruhare ari imirimo ni imirimo y'umuntu yongerwa ku kwizera ari byo kino gice cya kabiri cyangwa urunuka kitireka da umuntu arizera gusa niba ari ibyo ngibyo niba ari uko muvuze uruhare rw'umuntu ntirubaho ntirushoboka kubera ko umuntu atagira imirimo yongeraho ku murimo w'Imana umuntu akizwa n'umurimo umwe wonyine wo kwizera ari Imana yawukoze nta mirimo y'umuntu imukiza
ubundi umuntu akaba yabaye mutahaje akabaye umwere akabaye muziranenge yego aho niho icyo ni cyo kitekerezo cya kabiri tuzareberaho ubutaha rero turabashimiye abantu bose badukurikiranye ku gihe cy'ubuntu TV tunabararikira kuzakurikirana ikiganiro gikurikiyeho murakoze cyane murakoze cyane nakagaruka shalom amen.